Ntago abaturage batuye muri aka kagari ka Runzinze mu murenge wa Mageragero mu karere ka Nyarugenge barimo kuvuga rumwe na kampani y'Abashinwa ihacukura amabuye ndetse bakanahondera konkase bitewe n'intambi baturitsa kugeza kuri ubu imicanga ikaba yaragiye kuzura mu mirima yabo nahamaze akaba yaratangiye gusenyuka. Ibyo abaturage bavuga ko kugeza kuri ubu batakambiye inzego zose zirebwa n'iki kibazo kugera ku mujyi wa Kigali bagaterera agati mu ryinyo aho badatinya kuvuga ko ngo ubuzima bwabo bwagurishijwe. Hari ahantu nahahingaga imyumbati, hari ahantu nahaguze nanjye ndi umuntu naragiye ngurisha ihene zanjye nari mfite ngo urumurima, hari n'undi muntu narahahingaga nkeza. Noneho baziye barasa zino ntambi, baraje barasa intambi hariya hakurya ibibuye bikibarangura ngo ibiri aho bitsinze muri kubireba aho byibarangura rwa rutoki nta kintu na kimwe kikivamo rwose bashaka ukuntu bazaturinda. Nari mfite ahantu hari insina zari zintunze, none ubwo baje gukora bahiritsemo amabuye, umurima wanjye waratabamye n'insina zose zararengeye ubusinkinywa amazi sinkirya gatoke, ikindi n'inzu yanjye nayo yaraguye. Mwagaragaje ubuyobozi iki kibazo? Twarabigaragaje rwose. Hagati y'ubuyobozi na bano bashoramari harimo ikintu cyinshi nyuma twebwe tutazi, ni ukuvuga ngo bafite ahantu baguze. Ngiye kibazo mfite aho baguze bararenze barenga imbibi, baraguze bakoze amabuye arazajya mu isambu yacu batarahaguze. None ubu bakoze umuhanda uzi kwinjira mu kwacu kandi bataratwishyuye. Twabibwira ubuyobozi rero, mbese bukadukuba, mbese ntagiye ikintu butumariro. Ubwo rero twifuzaga yuko mwadufasha tukareba ukuntu natwe twarenganurwa, bagakora aho baguze cyangwa se naho ngaho niba bashaka kuza kuramo amabuye bataratwishyuye bikaba ngombwa ko bahagura. Kuko baratwangiriza n'insina zacu barazangije, mbese muri make rwose turarengana. Ikibazo cy'intambi cyangiza amazu y'abaturage, kuko hano harimo amazu arenga 10 yagiye yangizwa. Dufite ikibazo cy'ibyacu byangijwe n'izi ntambi z'abashinwa batera hano bakuraho amabuye yabo, tukaba rero twifuza kurenganurwa kuko tumaze imyaka ijya gushyika kuri umwe n'igice. Twahuye n'ubuyobozi guhera ku nzego z'ibanze kugera ku kagari k'umurenge, naho bagiye baza bakadusura ariko ntibagifatire iki kibazo, ntibagifatire umuti urambye. Aba baturage icyifuzo cyabo cyaba ari iki? Baravuze bati reka dutore komite y'Abashinwa na komite y'umudugudu bajye bahura. Iyo komite ntayibaho, ntayo tuzi jusqu'à maintenant. Bara bamanuye imodoka ivumbi ryose ruhukira mu rugo, bari batse bose kuri akagari bagatetse ibi bivumbi gusa. Ubugari twarabujugunye, ntabwo twari niko kuvuga ngo nabatuye amabuye, ntabwiye ko ari inyungu zanyu mukaba mugiye kunyicira umuryango. Ibyo bintu bigize habundi byo kubatera amabuye, ubwo byageze no ku kagari, akagari babahamagaje banga kuza ahubwo nitujya ku murenge. Ubwo muri akagari barambye ati bihorere, n'ubundi ikibazo ko kiri ku murenge no ku karere tibihorere, nuko ikibazo giteye. Murakoze ariko akarengane rwose turagafite, mwadutabara nk'abanyamakuru. Nkuko nabo batifuza ko tubabangamira, natwe ntabwo twababangamira. Bareba uko baduha ingurane bakurikije itegeko rivuga, natwe tukabiva impande, hanyuma iyo ngurane ikaba ari ibyacu byose byangijwe. Ese iyi kampani y'Abashinwa hari igitekerezo namba yaba ifite cyo kuba abo baturage bagaragaza iki kibazo bazatabarwa? Umwe mu batekinisiye b'iyi kampani y'Abashinwa mu gutega intambi umvuka bitangaza. Nitwa Urukomeye Felix, ndi umutekinisiye mu byo gukora intambi. Aha ngaha nkaba mpagaze nk'umuntu konseye wa iyi kampani y'Abashinwa mu bijyanye no guturitsa intambi. Iyi kampani yitwa Rwanda Mining Company. Hari ingo zimwe zabashe kwimurwa zirimo metero nibura 300. Bitewe bigendanye rero na tekinike dukoresha, uko tugenda twagura ibikoresho, uko twongera kugira ngo tubone umusaruro, uburyo buri tekinike tugenda twongera ibikoresho. Bivuze ngo ingo ziri inyuma ya metero, ubundi sekirite ni metero 500 uvuye aho urutambi rubera, ariko kubera imiterere y'ahantu n'imibande hari inzu ubona ko ziri kure. Ariko iziri hafi uko dukoresheje, dufite appareil seismographe hano. Iyi appareil niduha ingo tugomba kwimura bitewe n'ibyo twagiye dukoresha. Ubu abo twabanje kwimura bari mu ngo ziri mu metero 300. Bigaragara ko uko tugenda tuzamura umusaruro tuzajya tugenda twimura
ingo ziri hafi muri izo metero ziri nyuma ziri muri anda izo metero 300 ziri nyuma y'izo 300 twateguye uko tugenda twongera ibikoresho blasting materials mu buryo dushaka mu musaruro tugomba kongera ku uyu munsi ubu tugiye gutereka kuri uru rugo ruri hafi hanga muri izo metero tugiye guterekaho seismography appareil umutingito turi bubone imbaraga uri buzane bitewe n'ubu na mezire zaho urutambi ruri na abo bantu nabo turaza gushaka uburyo bava muri izo mbago zigendanye niyo technique ya seismography ibyiri buduhe ibipimo iri buduhe nibyo tugenderaho twimura abantu kuko umuntu ashaka kuvanga inzu yasenyutse kubera inzu zahazubatse mu buryo zubatseho zubatse mu buryo budakomeye ishobora gusenyuka n'umuntu akavanga inzu yasenyutse n'igihe cy'imvura niki ariko hapare hano niyo kamara mpaka iyo tuyishyize ahantu ikerekana ibipimo tugomba kuzana aba bazungu babashinwa bakimura abantu bigendanye naho hano babinyujije ku rukuta rwabo rwa Twitter akarere ka Nyarugenge kageze kati nibyo nk'ubuyobozi ikibazo twarakimenye kandi nubwo rwiyemeza mirimo akora mu buryo bwemewe n'amategeko hafashwe umwanzuro ko inyubako byagaragaye ko zigirwaho ingaruka n'ubucukuzi zimurwa harimo kuzuzwa iby'amategeko ateganya murakoze hakwibazwa igihe iby'amategeko ateganya ku baturage bizubahirizwa mu gihe uyu mushoramari we yikomereje imirimo iki kibazo ngo kikaba kimaze igihe kingana n'imyaka ibiri hakibazwa nimba bano baturage bazatabarwa bigakuyobera BTN TV mu murenge wa Mageragere mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Uyu ni barayahanga ni seti umuturage utuye mu murenge wa Nyamata ho mu karere ka Bugesera mu ntara y'Iburasirazuba havuga ko yagize impanuka ubwo yakinaga imikino njyarugamba akaza gucika umutsi w'itako none ngo kuri ubu akaba amaze igihe kigera ku myaka 3 asaba kubagwa ngo ariko gahunda yo kubagwa igahora isubikwa abwirwa kuzagaruka ikindi gihe ngo ibintu byamugezeho ingaruka ku burwayi bwe maze gucayo njyanye ibisubizo ikanomba aho babintumye barambwira ngo babonye ikibazo umutsi w'akaguru waracice bako kaguruka heri iburyo kandi uwo mutsi uzamuka ku kibuno uhari na ufashe ku mutwe ubwo barambwira ati noneho ikintu tugiye gukorera tugiye kuguha randevu noneho uzagaruke hano tugushakira igitanda tukubage randevu barayima bimamaze kuyima nsubiyeyo umudogiteri arambwira ati se wabona ikintu wagurisha ko ubwishingizi ufite bwa mituweli butakorana n'akantu tuzashyira mu kaguru ndabwira ati ubu ngubu none ahangaha nari umumotari narabiretse nta bwishingizi bundi mfite n'imituweli ntago amafaranga yaboneka ariko najya mu cyari iwacu iyo nturuka nkaba nagurisha n'akarima amafaranga yashaka amafaranga narayashatse ndangije ngikanombe ni ukuvuga ngo mfite umudagiteri bita ndata ni amafaranga ari wambwiye ndumva nayabonye arambwira ati rero ndabona none ahangaha bitakunda reka uzagende tuzaguhamagara navuganye n'abantu bo kuri serivisi arambwira ati tuzaguhamagara ku buryo twagiranye n'ikibazo kinini aravuga ati se muza ko muhora muntumaho ngo ninze hano mukamparandevu nkaza none ukamubwiye ngo muzampamagara rya leta wegenda tuzaguhamagara yegenda uzagaruka ejo bigafata imyaka 3 sinibaza ubufasha baba bashobora kuba bafashije umuntu mu myaka 3 ugejeje muri ya myaka 3 kakaguruka kiraho ugenda witura hasi utagishoboye guhigira umuryango akomeza avuga ko ngo kubera kutitabwaho ngo avurwe ngo ndetse abashe kongera gukora akorera umuryango we ngo biri kumugiraho ingaruka zirimo ubukene ariho ahera asaba inzego zose zirebwa n'iki kibazo ngo kuba zamufasha nimba narahigiraga umuryango uri kwicwa n'inzara nta mituweli ubundi kubona none ikindi kibazo ibyo nakoraga byose byaranze kubera kakaguru ni ukuvuga ngo umuryango nari ntunze uburiho mu buzima bubi kubera ko nsigaye nitura hasi bose bakarira mu rugo ubwo nanjye mfite ikibazo rwose gikomeye mwankorera ubuvugizi bakaba bamfasha cyangwa se na minisitiri ushinzwe ubuzima rwose akaba yanyumva bakajya bareba ikibazo cy'abantu ubwo rero nageze ku kibazo cyo kugenda nitura hasi mu nzira ari naho aha hantu mu nsanze ahangaha ku murongo wa telefone twagerageje guhamagara ku bitaro bya gisirikare i Kanombe tuvugana na Imakireke Mirembe umuganga wakira abarwayi bagana ibi bitaro avuga ko yazabagana ku itariki 9 z'ukwezi kwa mbere umwaka wa 2023 akabasha kuba yafashwa
abarwayi b'amagufa cyangwa abarwayi bese cyane ubyumva ariko ngo cyane hanyuma rero nabo bari bamazigiye badahari bafite ibindi bibazo all over the country bakurikirana abarwayi hari akazi bari barimo bakaboneka gake cyane n'abari bari mu bitaro ngegera nk'uko kubera ko ari na zone yacu dukapfukaringa nta handi bajya ni hano bazaze ntiwaze neza kuko itari kugenda n'ibikoresho yarabibonye abenshi batabibona basanga nibyo byabazikiye. Ibi bibaye mu gihe muri rusange abagana ubuvuzi mu bitaro bitandukanye basaba kubagwa cyangwa guhura n'inzobere ku burwayi runaka usanga bahabwa randevu z'igihe kirekire ngo ibintu bituma umurwayi agera kuri uwo munsi yarazahaye ariwo wasabwa yuko iki kibazo cyazakwirwaho ndetse kigashakirwa umuti. Janvier Kamanzi, BTN TV, Umujyi wa Kigali.